ikindi uwo muntu azambwira ahantu nyina azaba ari abariho nzaba ndi ntago yarubonye umuntu sinshaka nuko umuvuga kuko urwego rwanjye yarubonye se mbere yanjye ariko ntukakire muri ayo matiku y'aba babo kanda nzugi oya nabonye abantu benshi bari kumvugaho ibintu bidafututse nagereka mbibavugeho kuriya karitsiye nakwita gomora yuzuye ibihomora utabaya pusha ikanga uzicuruza abana bato bose twe twabaga dusyaga sinongeye kubasuhuza abakunzi ba Ama G The Black mwe tubana umunsi ku munsi mwe mudahema kudukurikira mwe mukunda Ama G The Black ariko uyu munsi ndi kumwe na mugenzi wanjye witwa Rugamba turakomeye cyane kwakiramare muri campaign yo kwamamaza RPF inkotanyi ni kimenye bose ubu ni amateka byamuvuta kwakira Ama G The Black mu kiganiro Ama G meze fresh ngira ngo uko abaturage batwitse aho ya abaturage banjye bahari abanjye Ama G hari abantu bagiye bibeshye ko wazimye ariko mbonye ibintu mbonye mu baturage nangira tungurwa abo bantu ikiza nuko uzi ko bibeshye ye niko mvuze nange nkongeye ako niko keza bibeshye turi muri kampeni kwamamaza abakandida batandukanye yaba kandida perezida ndetse na kandida depite mfite ikibazo ibyamamare byose ko ndi kubona ahari site ziri kubera igikorwa cyo kwamamaza abakandida ba RPF inkotanyi Ama G The Black niki kibyishimiye kuba ibyamamare byose ariho biri kugaragara cyane nuko ariho nyine none se ntago ubibona wowe ibintu byose twagezeho ntago ubibona wigeze ubona umuturage ufite amavunja wigeze ubona umuntu wambaye ibirenge ariko mbere warababonaga so rero twebwe ikintu cyahatari gihari nuko Paul Kagame yakoze iyo bwabaga kandi uri kubibona n'uyu fisi ntago yari kuba ameze gutya yari kuba yambaye ibirenge none yambaye agakweto kazima none si ubwo turabikesha Ama G dufite abantu hirya no hino wenda hari mu gihugu simba abona benshi ariko hanze barahari bagira bati abantu bose mu Rwanda bahatirizwa kujya muri RPF inkotanyi hanze iyo ngiyo hirya none se ubwo umuntu wo mu cyumba umubaza uri hanze y'inzu uzakira iby'umuntu uri hanze y'inzu cyangwa uzakira iby'uri mu nzu wakakira iby'uri mu nzu none se ubwo uri kumbaza iki abakandida bandi nesama kuko kuratangiye kuraga njewe nanga ibigoryi no way ntago nzabahereza ngo twebwe turi kuri tere turi kubona ibiri kuba sibyo turi kuba wahamagaze ku mapave wambaye fosi akanako sinzi ukuntu kifunze ibi byose tubikesha akazi kari gukorerwa mu gihugu RPF kandi n'ibyishimo inyuma byose ntago ari ukubyishimo n'ibiri inyuma reba abaturage hano ase kuki mutabereka mwabibonye mwebwe none se ubu tuvuge ko ari njye kibazo nabari uri ikibazo nabari abantu kibazo yego ra nawe ukaba ikibazo nawe ntukamera akaba ikibazo so rero igihari ni uko ibikorwa byiza birigaragaza hano hari umutekano ntabwo uri kubona ni wose ama ndagira ngo utubwire ibintu bitanu ukundira his excellence njyewe nkunda speeches d'abord kuko nizo zindema zikankoresha ibyo ngomba gukora nk'ubu nakubaza ngo ni ninde wari wicwa n'ibitutsi uhita umubura icyo ni icya mbere icya kabiri gukunda umurimo icya gatatu
kumenya aho umuntu yavuye niyo yerekeza icya kane guha agaciro umugore watubyaye icya gatanu gufata igihugu nka famiye yawe ibyo bindi si bitanu wambazaga do reba do hanyuma Amag the Black nk'ibindi byamamare ku mbuga nkoranyambaga cyane hari bamwe mu basirikare bakomeye mu gihugu cy'u Rwanda bagiye bavuga bati mwebwe rubyiruko nawe urabasaba gufata imbunda ngo mujye kurwana icyo twaragikemuye twagishyize ku ruhande ariko hari intambara ibera ku mbuga nkoranyambaga kuvuga igihugu nabi gutuka umukuru w'igihugu gutuka izindi nzego nubwo twavuze ngo ibitutsi n'ibyica ndebe urabona naburaye bro oya nta cyaka nta niba buraye naza ukugaragara ntago ndi kunywa amazi sindi gususurutsa abaturage none se ni gutumbwire ibintu by'ubu nazi byari ndagira ngo nkubaze abantu bakoresha imbuga nkoranyambaga uruhare rwa imbuga nkoranyambaga egard zero mu maso ya Amag the Black yes kuko njewe nashyiraho wenda ibintu bizima sibyo ntago nashyiraho ibintu bidafite agaciro yes urubyiruko rukora n'ubuhe butumwa wabagenera rero nababwira nti murye muri menje yes man iyi campaign ugiye kuba uyikurikira cyangwa uperformingamo paka amatora baye none urashaka kunkuramo nkukuramo naguvamo ndimo rero reba dore hari umuntu wavuze ngo urwego rwawe yarubonye nguri kuri nago yarubonye umuntu sinchaka nuko muvuga kuko urwego rwanje yarubonye se mbere yanjye ngo asubiye inyuma ngo muzi cyara kunani antine kizabaza mara nyikubaza kwamamaza umusaza kandi utarana umusaza ari n'iki cyo yakomoje urwego rwawe yarubonye ngana umusaza uhari ashobora kuba atahari physically okay mumugenera ka message uwo muntu uyu munsi umusaza ari nyamata tumugenera ka message ntago twese twakwipasura ngo tujye ahantu hose umusaza ari ikindi uwo muntu azambwira ahantu nyina azaba ari abariho nzaba ndi hoya simuzi nge we nabona ahantu nyina ari nko kwiyamamaza nko mu badepite azambwire rwose nzamufasha ariko ubu gahunda ihari ni ukwamamaza umusaza kandi koko ibyo yakoze turabibona urambona ariko kimungirira ishyari ubundi bite byawe sinayinarebye hanyuma wari wahumirije ni siporo ntabwo ari siporo amakuru yagiye ugenda uyamwira njyewe Amag aka ma yego biragaragara noneho ni ibintu bigaragara ntabwo ari amagambo n'udashaka kubibona noneho harabibona nashaka bibone cyangwa bireke ibi bintu naniyo iki umunsi aho bimeze bite ariko nari imashini inoze firigo umusaza akwemeye nagiye kubifata ariko ntukakire muri ayo mateka y'aba bakanda nzugi oya njyewe mba nibereho gutya itariki ni murayizi ni ya yindi ni ukubyuka mu gitondo tukajya gutora umusaza abadepite buri wese azatora uko yihitiyemo ariko icyiza ni uko mubona ukuri kurivugira yesu rero ubwo bivuze ngo ujye mujya kuva he mu gihe tugiye kuva hano tujye mu rugo nituva mu rugo turabaza no kumenya n'ahandi hantu tuza gukurikiza paka kugeza ku itariki kuwa cumi na gatanu abantu bakajya gutora abakandida bihitiyemo bitewe n'imigabo n'imigambi babagejejeho amani tugushimiye ntitwaba tugiye kure y'ukuri kunshimira rero muzanshimire ku itariki cumi n'esheshatu cyangwa cumi na zirindwi cumi n'umunani hafi aho ngaho uzabatamo umuzigo
oya ngiye kubahereza indirimbo nubundi cyari nabonye abantu benshi bari kumvugaho ibintu bidafututse nagereka mbibavugeho basubize yego yego utiza amatwi yego yego byari byabananiye thank you so much brother man kandi ndabakunda cyane bro ni ukuvuga ngo indirimbo zo zigiye kuza abantu bose bitegure ko ejo nari nagize anniversaire yego y'imyaka utavuga fisi yagarutse ama ya nibagiye live mama happy birthday yeah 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 merci beaucoup ama njewe mvuka ku munsi wo kwibohora konji hitiba ama I'm sorry Aku posti njani ni reply. Aku posti njani ni wajira nuno tete chile. Replying? Ama biyo mimi sawa man. Kani wala ibo ni posti? Mbabari. Dazi kuim. Hamana. Ama happy birthday man. Aku agi zeni bjo. Merci beaucoup. Aku yangu anisha. Lugo anzi kumugiira amana. Lugo amagaye. Kumugiira. Njewe. Nind. Mwezi sababu kanga mundi. Ni producer witwa Frank. Niwe muntu wanshyize kuri microphone bwa mbere uzamubaze ba Nason bose baba muzi ni Frank baramuzi so nawe nabonye aragarutse mu muziki comeback ariko yaranze ibyo ni byawe urumva rero igihari nuko twebwe turi muri campaign y'umusaza ibyo byago bibaho tuba tunabisangiye Yo, twakuriye karitsiye nakwita gomora yuzuye ibihomora utabaya pusha ikanga uzicuruza abana bato bose twe twabaga dusyaga Murakoze cyane
murakoze urubyiruko rwacu murakoze cyane nawe babaye turakoze cyane Okay.
Amashi. Amashi meja ni kuri